Mwaramutse bene data, Kristo Yesu nashimwe, ni mwene so Ernest ugusuhuza aho uri hose. Uri mu gitanda ndagusuhuje, uri mu kazi ndagusuhuje, uri mu modoka ugenda ndagusuhuje. Imana nikwishimire, uri mu kazi ndagusuhuje. Dusoje icyumweru twigaga insanganyamatsiko yitwa kuba ku mugongo w'Imana. Kuba ku mugongo w'Imana birashushanya kugendana n'Imana, akaba ari iguheka, ikamenya ibyawe, ikamenya akazi kawe, ikamenya ubushomeri bwawe, uburyo ushakisha akazi n'uburyo ukora imirimo abandi bita igayitse. Imana ikakumenya, ikamenya ubuzima bwawe, imibereho yawe, ikakurwanira intambara. Umuririmbyi yuzuye umwuka yari yararirimbye ngo yaranesheje, yaratsinze, niwe uturwanira intambara. Kuba ku mugongo w'Imana ni uguharira Imana ubuzima bwawe ukayiringira. Twaganiriye insanganyamatsiko nyinshi, ndizera ko wagiye ufashwa, ukagenda ugira ibyo ukuramo, ukabyizereramo, ukabisengeramo, indwara zikaba zarakize, ibyifuzo bitandukanye wari ufite bikaba byarasubijwe, n'ibitarasubizwa ukaba warizeye ko ubwo wicaye ku mugongo w'Imana, Imana izahakurindira kandi nabyo bigakemuka. Nguhaye karibu ku munsi wanyu umusozi icyumweru, kuko ikiganiro umutsima wa buri munsi gitambuka buri munsi kikarangira ku wa gatanu, aho tugiye gusoza insanganyamatsiko yo kuba ku mugongo w'Imana tuganira ijambo rivuga ngo Imana ifite ingabo nyinshi zo kurwanirira abari ku mugongo wayo. Imana ifite ingabo nyinshi zo kurwanirira abari ku mugongo wayo. Umwuka wayo wo mu mazuru uraturwanirira, ijambo ryo ryanditse muri Bibiliya riraturwanirira, ubuhanuzi bwayo bubivuyeho buraturwanirira. Imana irwanisha imvura, inkuba, intozi, imirabyo, twagiye tubibona bitandukanye. Irwanisha abamarayika bayo yohereza bagatabara abantu bari ku mugongo wayo, Imana ikabagirira neza. Nguhaye karibu rero mu nsanganyamatsiko y'uyu munsi, aho tugiye kwigira hamwe tukareba ni izihe ngabo Imana ifite ziturwanira intambara. Irwanisha iki iyo idutabara? Ifite ibintu byose ihamagara bikayumvira, nta kintu itakoresha ngo irwanirire umuntu uba ku mugongo wayo. Fata Bibiliya yawe dusome igitabo cyo Kuva ibice 14. Kuva ibice 14 umurongo wa 13. Mose asubiza abantu ati, mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi. Kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere, akira ijambo ry'Imana. Ntabwo umuntu uba ku mugongo w'Imana arangwa no gusakuza, kwivumbura, kwivovota, gutukana, gusubiza, kwereka abamusereje ko nabaze ubwenge yabashobora, kwereka abamukubise ko nabaze ubwenge yabakubita. Ahubwo umuntu uba ku mugongo w'Imana arangwa no kuzenguruka Yeriko bucece. Kuzenguruka Yeriko bucece biravuga kujya mu kazi kawe utuje, n'ubwo buryo ufite ikibazo ntabwo gikwiye gutuma usiba akazi. Kujya ku masomo yawe utuje, n'ubwo buryo ufite ikibazo ntabwo gikwiye gutuma usiba amasomo. Ukajya mu bizamu ugakora, gukora inshingano zawe zose, ibyo ugomba abana ukabibaha, ibyo ugomba umugore cyangwa umugabo ukabimuha, ibyo usabwa n'igihugu ukabikora, ariko birimo gukiranuka. Ngo abwira abantu ngo mwicecekere. Ibi ntago bivuga kudakora, ntibivuga kudasenga, ahubwo ni ukuzenguruka Yeriko 7 bucece, uzi icyo ukora, ukagendana Imana mu mutima, agakiza kawe, imbuto zawe wera zikagaragara. Ngo bere imbuto zo kwizera rero. Kwizera ntibasakurishwe n'amadeni bafite, ntibasakurishwe n'inzara bafite, ntibasakurishwe n'ubukene bafite, ahubwo batuze, bamere nka firigo ifite umuriro uhagije, icometse, ikora akazi kayo ko gukonjesha. Gutuza, guceceka mu kibazo, kumva ukomeye, ukizera Imana, bikonjesha ibyari bigupakiwemo ngo biguteshe umutwe. Ubushobozi bwa firigo bwo kwihagararaho ni uko iceceka ubundi gakonjesha. Bamaze kubahiriza iyi kondisiyo, ngo mu kanya gato nk'ako guhumbya, Mose arambura ukuboko, ashyira inkoni ye hejuru, arambura ukuboko hejuru y'inyanja. Ngo umwuka w'Imana, Imana ihumekera ku nyanja, ngo imuhengeri harema, muri nyina w'inyanja haravura.
ndashaka kukubwira ibitangaza bitatu Imana yakoze n'ingaruka eshatu byagize. Icya mbere ni ugusatura inyanja mo kabiri, icyo ni igitangaza. Icya kabiri ni ukubaka miri de sutenoma iburyo n'ibumoso, icyo ni ikindi gitangaza. Icya kane ni ugupava umuhanda mu nyanja. Abisiraheli bamaze kwambuka, iki gitangaza cyagize ingaruka eshatu twihuta. Ingaruka ya mbere ni ukwica abanyegiputa bose bagashira ntihagire umuntu urokoka. Ingaruka ya kabiri ni ukuba nta kajorite yabayeho cyangwa inkomere ngo ijye mu bitaro. Ingaruka ya gatatu ni ukuba intambara yarwanwaga yarahise irangira. Ntago Farawo yongeye gutekereza kubatera aho bari bagiye kuba mu butayu. Ndagira ngo nkubwire ko ibibazo byose wahuye nabyo, intambara wahuye nazo, nuko washatse kwirwanirira mu bibazo. Wibagiwe ibanga ryo guceceka, wibagirwa ibanga rivuga ko iyo umuntu acecetse azenguruka. Niba uri mu bushomeri, kuzenguruka bivuga gusaba akazi kandi ugasaba ko ubonye kose. Gutera ibishyimbo ni akazi, guhinga ni akazi, guhereza mu kiyede ni akazi. Uwiteka Imana afite ubushobozi bwo gukoresha ingabo utamenya akakuzamurira mu kazi. Guceceka ni ugusenga, ntabwo urahagarika amasengesho. Kandi hari indirimbo ivuga ngo kwicara ku maziki Satani agikora, najyaga nyiririmba. Ntabwo dukwiye kwicara abantu dusenga, ahubwo ugomba kongera amasengesho, kuko Satani n'imbaraga zutabonesha amaso biba bikora. Nagiye nganiriza abantu incakura ziba muri Yobu 5:12, imigambi yazo, uburyo zikora zikubaka ibintu wowe utabonesha amaso. Ibi byose rero Abisiraheli babishyize mu bikorwa, baraceceka baratuza. Mose amaze kurambura ukuboko hejuru y'inyanja ndetse ashyize inkoni ye hejuru, Imana imaze gusaturamo inyanja bambutse, nibwo batangiye kuririmba indirimbo zo gutabarwa. Ntabwo dutinda, turi gusoza icyumweru. Turashaka ko nawe uririmba indirimbo yo gutabarwa, kubera ko wahereye ku wa mbere utwumva mu ijambo ryitwa kuba ku mugongo w'Imana. Dusoje episodes 5 cyangwa ibiganiro 5. Ese urashaka kuba ku mugongo w'Imana kugira ngo nawe Imana yemeshe inyanja yariri imbere yawe? Abantu bagira inyanja z'uburwayi bagendana, inyanja z'amadeni bagendana, inyanja z'amakimbirane mu ngo, inyanja zo gutsindwa amasomo, inyanja z'ubushomeri, inyanja zo kunanirwa akazi. Ni byinshi. Turagira ngo tugufashe gusenga Imana kugira ngo ihumekere ku nyanja ufite, imuhengeri iheme muri nyina w'iyo nyanja havure. Imana isature inzira, isature miri de sutenoma, ipave umuhanda utambuke, kandi kwicire abanyegiputa bari bari inyuma yawe. Ntihasigare, ntihagire n'umwe urokoka, ntihasigare kajorite, kandi uwo muhanda yongere iwusibe kugira ngo n'ubutaha hatazagira abawumenyera bagashaka kuwucamo. Akira gutabarwa, akira kwizera Imana ibabarira ibyaha, akira imbaraga zihindura umwuka, uhindura ibintu, akira amavuta y'umwuka wera avuye mu cyumweru umaranye natwe mu mutsima wa buri munsi, wiga kuba ku mugongo w'Imana. Ca bugufi tugusengere. Vuga ijambo ku biguhangayikishije, vuga ijambo ku byakuzengereje, kuko hari imbaraga zizanye n'iri jambo tumaze igihe twiga, zije kuritura Yeriko ku buzima bwawe. Ubwo burwayi bwawe fata aho urwaye, dusenge. Icyo cyifuzo cyawe kizane, zana ikarine wandikiye Imana, dusenge. Zana urutonde, urifuza ko Imana ikorera icyo abana bawe. Se waragumiye, wabuze urushako cyangwa wabuze urubyaro n'ibindi bitandukanye, reka dusenge. Ni amadene, ni urubanza rwananiranye. Ese ufite umutwaro w'ibyaha, wasubiye inyuma uragwa, wibagirwa ko abantu bari ku mugongo w'Imana, Imana ijye ibatabara. Ni karibu kugira ngo tugusengere, dusozanye nawe icyumweru tugusabira umugisha kandi tugusengera. Uwiteka Mana Nyiringabo, twumvise ijambo ry'uko umuntu uri ku mugongo wawe, ibiraro Satani yatinze byo kutubuza ko kugera ku masezerano, ujya ubica ukabicana n'umuntu uri ku mugongo wawe. Twize ko ujya wambutsa umuntu inyanja ahatari inzira ikahaboneka. Twize kujya wica abanyegiputa bagashiraho, ntihagire kajoriti ibaho, kandi uwo muhanda ukawusiba ku buryo nta bandi bashobora kwibeshya ko higeze hanabera igikorwa. Tuje mu mbaraga zawe, tuje mu gukomera kwawe, turakwiringiye. Uyu muntu afite uburwayi, mukize mu izina rya Yesu Kristo. Uyu muntu afite ikibazo cy'intege nke, yagiye inyuma aragwa, ava mu byo washaka kugaruka mu byutse. Mubabarira ibyaha, kandi uyu arashaka kukwakira. Ubwo azajya ku rusengero rumwegereye bakamwakira kugira ngo abatizwe, umukomereze mu buntu bwawe ntasubire inyuma. Senge umuntu twumva afite ibyifuzo bitandukanye, inzara zitandukanye, ubushomeri butandukanye, kugumirwa gutandukanye, kubura icyerekezo, umuntu akabona nta nzira. Uyu yabonye nta nzira araniheba, atangira gutekereza ko waba utakinabaho. Ndasenze ngo umutsima wa buri munsi twize muri iki cyumweru wose ukore.
uhindure ibyanze guhinduka, nagira ubuzima, mubiri muzima, buryo bw'umwuka niyongera abeho, kandi tanga ibisubizo ku bintu amaze icyumweru asengera. Ndagushimiye ko hari abantu benshi bazashima Imana kubera iri jambo twumva buri munsi. Ndagushimiye ko utanze amahoro ku gihugu, ku isi. Ndagushimiye ko utugiriye neza, gushimiye ko urengeye ingo zacu n'imiryango yacu n'abagiye bacu, ababa muri gato ukaba ubibutse, abiga ukaba ubanye nabo. Ndagushimiye ko ukoze ibitangaza ku mfubyi, ku bapfakazi. Ndagushimiye ko ukomeje kurema ibintu bishyashya, abantu bawe bakazashima, bakazatubwira ku rubuga rwa YouTube ko bashima, mu nsengero bagashima. Ndabona ukiza abantu mu nda, mu bituza, mu migongo. Ndabona uha abantu imbaraga, ndabona wuzuza abantu ubushobozi n'ubwenge bwo kubaho. Ndabona utanga intsinzi. Icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose urakoze. Amen. Imana ibahe umugisha. Nshimiye abantu twabanye muri iki cyumweru. Imana ibahe umugisha. Ku wa mbere tuzongera duhure twiga umutsima buri munsi wa kiriya cyumweru. Nguhaye karibu, uzabe hafi ukurikira ijambo ry'Imana. Abantu benshi bagenda batubwira ko ribafasha, ribahindura, ribubaka. Abantu benshi bagiye bavuga ko bagenda bakira indwara, ibyifuzo bisubizwa, kandi mu buzima bw'umwuka hari igihinduka. Abantu tukazajya mu ijuru dukomeye, ukajya mu kazi ukomeye. Ni karibu ku wa mbere, ikiganiro kizagaruka, kandi iyo byagenze neza tujya tugira ikiganiro weekend n'Imana, uzajya ugikurikira. Hari ibintu bitandukanye tugenda tuvugira kuri urubuga, hariho ibyigisho twigisha mu nsengero hatandukanye. Uhawe ikaze rero, wivomere kubera ko ari igihe cyo kuvoma. Imana iguha umugisha. Shalom, shalom.